Isengesho ry'umunsi, isengesho ry'ubuhanuzi. Uri kumwe na Prophète Ndahimana Claude nkuko bisanzwe buri gicuku mu gicaniro cy'ubuhanuzi. Umwuka w'Imana akuntumyeho kuri uyu munsi wa kabiri ku itariki 10 z'ukwezi kwa cyenda 2024. Umwuka w'Imana arambwira ngo nivugire ngo indimi zikuvuga ibinyoma nizikuvugana agasuzuguro. Uwiteka agiye kugukorera igitangaza, kigobe indimi zabo, indimi zabo zigiye kugobwa. Haleluya. Turasoma ijambo dusanga muri Zaburi ya 31:19. Ijambo rivuga ngo indimi z'ibinyoma zigobwe, zivugana umukiranutsi agasuzuguro n'ubwibone no kugayana. Haleluya. Ndasenganye nawe muri kino gitondo kubw'imbaraga z'Uwiteka, kugira ngo wakire kino gitangaza. Hari ikintu Imana ikora ku buzima bwawe, ikagoba indimi z'abanyabinyoma, abakuvuga ibinyoma, abakuvugana agasuzuguro, abagupinga mu buryo ubu cyangwa se ubundi, bakavuga ko nta kintu na kimwe uzigezaho, bakavuga ko nta na kimwe washobora, ndetse bashobora no kuba bari hafi yawe cyane mu muryango wawe aho uvuka, ndetse nanone bashobora kuba bari hirya no hino, ariko Imana hari uruhande yasigaje batigeze bamenya igiye kubereka. Uwiteka arambwira kuri uyu munsi wo kuwa kabiri, Alema Sevekia Domenia Wakua Wasini Menia Conte Leveriance Dotai Hia Wegua Ania Zambi Bandala Kosia Dengai Wakua Azonge Venia Drone Laskea Kingi Binia Kosia Hai Bidelike Kontalabia Zonga Alopelefo. Bisobanuwe ngo Uwiteka aje kukubahisha, amagambo agucisha bugufi, amagambo akunaniza. Hari igihe umwanza kwataka umwana wabyaye akakuvuga nabi, hari igihe igicano kikwataka ababyeyi bakakubwira nabi bakubyaye, hari igihe igicano kikwataka fiyanse wawe akakubwira nabi, hari igihe igicano kikwataka ugacishwa bugufi mu buryo ubu cyangwa se ubundi bw'amagambo. Ariko hari igitondo kimwe Imana igikora igitangaza, icyo gitondo Imana ikoze igitangaza kijya gitungurana, ndetse n'abanzi bawe bakagira ubwoba. Ijambo riravuga muri Yosuwa 5 umurongo wa mbere, ijambo riravuga ngo abami b'Abamori bari hakuno ya Yorodani bumvise imirimo, bumvise ibitangaza, babibonesheje amaso ibitangaza Imana yakoreye Abisirayeli. Bumvise uburyo Imana yabo yaciyemo inyanja kabiri, bumvise uburyo Imana yabo yananije ingabo zo muri Egiputa zari zibakurikiye, bumvise uburyo Imana yabo ibakunda, bumvise uburyo Imana yabo ibarwanirira. Babonye ibyo bitangaza byabaye ngo bagire ubwoba bwinshi. Iyi tariki ntabwo uzayibagirwa. Uwiteka avuganye nawe kwa gukoreye igitangaza, ashyize igitangaza ku buzima bwawe, ashyize igitangaza mu mibereho yawe, ndetse n'abanzi bawe barumiwe baratangaye. Ndasenganye nawe kuri uyu munsi,
kugira ngo imbaraga y'Imana ikwambare, kugira ngo amavuta y'Uwiteka akuzeho cyane, kugira ngo umuriro w'Imana ukuzeho cyane, kugira ngo winjire mu rundi rwego cyane, winjire mu yandi mavuta cyane. Uwiteka nyiringabo, wagize neza kuva kera, arimo arakora igitangaza. Uwiteka wakijije Ana Rugumba, ayayayayayayayaya zola talabinis. Uwiteka, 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 urabonetse igitare cy'amahanga uragaragaye. Ndagushimye ku mwene Data umugiriye neza, izina ryawe rishyirwe hejuru. Mwene Data mukundwa mu Mwami, komera muri Yesu. Nyuma y'iri sengesho fata iminota 30 usenge, aho uri hose wihuze n'iki gitangaza mu isengesho, kuko igihe cyawe kigeze kugira ngo Uwiteka aboneke muri wowe. Ndagusengeye ubuhamya, wowe utajya uhema gusharinga ino nyigisho, kuyipostinga kuri sitati yawe ya WhatsApp, kugira abandi bantu ushishikariza kuza ku gicanyo muri kino gitondo. Imana igiye kohereza abantu b'umugisha bagushyigikira mu buzima bwawe. Imana y'amahoro iguhe umugisha. Reka tuvuge ngo barikiwa sana. Amen.